mu buzima ariko abantu bagiye ubu byoya ikamanza nseke bundi ngaruke nguyu yaje jihadi yaje jihade gatatu igihe okay ndasoje guseka urasoje guseka ndaje jihadi zamuka wakabyara kabiri jihadi ngo uwa mbere ndajya muri ribu kwenda iki uretse gato kambi ndi kubishyira ku murongo kane inyarwanda mu nkiko. Okay, so mbisobanuye neza ni ukuvuga ngo Shadibu jihadi ngiye kongera nkore mbivuge nk'uko bimeze, ni ukuvuga ngo Shadibu uzwi twamaze kumenya ko witwa Shadia Mbabazi mu nkiko kuko wowe ni wowe wari uyoboye operasiyo nyuma yo gukorana n'umu agent wa FBI uwo bita jihadi twaje kumenya ko yitwa uzaba akiriho Spiriyani aka SPP, Shadia Mbabazi uzwi nka Shadibu, Kadete uba muri Sweden nicyo twamenye, inyarwanda igihe mu nkiko. Ubu tuvugana iyi operasiyo itegurwa ngo yateguwe n'umuntu bita jihadi aka SPP cyangwa Spiriyani uzaba akiriho afatanyije n'umukobwa bita Mbabazi wafashe iya mbere akaba ari wahuye n'umuntu wari uvuye muri Amerika mu rwego rw'iperereza, bagahurira muri iyo nomo bagasanga batahaganira bitewe n'umutekano gupima ikirere, bagahita berekeza Serena amakuru na data zari zatanzwe na Spiriyani cyangwa CPP cyangwa aka jihadi. Amakuru aratangwa, umu agent wa FBI yurira indege ajya muri Amerika. Amakuru twamenye ni uko ngo jihadi bitewe n'ukuntu yabikoze azi undercover, ntabwo muri systeme ya Etats-Unis d'Amerique we data cyangwa amazina ye arimo, oya umu agent wagiye kubonana n'uwa FBI ari we Shadia Mbabazi wamenyekanye nka Shadibu niwe muri systeme ya Amerika ubu ngubu wicayemo nk'umuntu wafungishije cyangwa watumye uwo tuzi nka Goregore cyangwa Eric Semuhungu yamaze kugaruka mu Rwanda. Uyu munsi ndi kumwe n'aba agent cyangwa bamaneko babiri bafungiye cyangwa batumye ibyo biba, ni Shadia na Jihad. Nabasuhuje muri aho. Iyi ni yabariyo space ya nyuma mbere yuko mujya mu buroko, niko Jihad? Ese ko muri ariko none baba mwagize ubwoba ko muri guhigima, nimusuhuza abakunzi banyu wasanga iyo platform ya nyuma mugiye gukoresha nyuma yo kwaba kubita igihome. ndacyari guseka pe Yewe okay, mu guseka ibintu mbere yuko byose babikuye he ego my friend ejo bundi haba yesterday cyangwa ejo habaye icyo bita live yari iriho abantu 5,000 urumva. okay So tugiye kumenya, ngewe kuba turi ahangaha turashaka kumenya ukuri imva n'imvano yo kugira ngo mukore iyo ushaka kumenya. turashaka kumenya uburyo mwafashe umuntu mugahitamo muta mu mazi abira, munyarwanda wari waragiye kwishakira ubuzima muri Amerika bikarangira mumuteye ibibazo twabonye amasaha bakaba bamugaruye Kimisagara. Ni ukuri kandi birababaje, twatunguwe twumvise ibyo bintu mwakoze. Ibiki bibabaje ariko ibiki bibabaje ubwo yishize mu mazi abira yishize mu mazi abira cyeka nimba ngenda babwira like mbabwire ukuntu ibintu bimeze. Uwo no Kadete simuzi umva Jihad aramuzi. Okay, abashaka kuba muzi ariko njye simuzi. Njye ibintu nzi nimba ari kandi wowe na Kadete arimwe muri Etats-Unis d'Amerique arimwe muri nk'abatangabuhamya. Niho nzi. Okay, ntabwo nari mbizi ibyo ngibyo, njye sindajya muri USA mu buzima bwanjye. Anyway, so njye umutipe yarifashe, nimba ari umutipe nimba ari umukobwa asumbaza ibyo ari byo, njye nuko nzi ko Kadete ariko yakoresheje nimero ya UK urumva, anyohereza everything ntabwo muzi, siyambwiye ngo hi, siyambwiye ibiki, anyohereza ibintu byose bya Semuhungu urumva, n'abatipe bose n'ibiki byose, chat z'abantu man byose arabinyoherereza. Ndanamuhamagara icyo gihe nawe yanyitabye, mwohereza voice note, ndamubwira ati kubera iki ibi bintu ubinyoherereje,
abananyandikira arambwira ati ndashaka ko umenya Semuhungu ari we, koko ibintu yanyohereje byari biteye ubwoba urumva. So njye ikintu nakoze namenyesheje abantu bakorana chat nawe cyangwa bajya kumureba, ni ukuvuga ngo nabahaye kasuku, namubwira ati guys, nimba mujya gusura Semuhungu cyangwa se mukaba mufitanye amachat, kuko bamwoherezaga amanudes ibiki byose, kandi nayo mbifite icyo gihe I was like sha mwirinde kujya kureba gusura Semuhungu, cyangwa se nimba munamwohereza aba promisinga ngo azabaha visa yo kujya USA, please muri gukora nuza nyine muri gukora mistake, mwirinde rero. Nicyo kintu nakoze kuri Snapchat. Nimba ibyo bintu byose rero ari byo nzira, sha umva banjyana nditegura mugani wa ndora imboga akavarisi kanye karazinze kameze neza. So ni ukuvuga nimba ibyo bintu byose ari byo ari kuzira bakaba bamugaruye mu Rwanda, urumva ari njyewe nyiramakosa, njyewe sinziranye na FBI. Come on sheri, ari guhanwa igihano nimba yaragendaga akavyora abandi yarabanywesheje inzoga akabavyora. Ibyo ngenda bizira, njye ibyo ngibyo ndabizira. Jihad Oui, ijambo ni ijambo. ako se Godfa, njyewe ibi bintu biri kuncanga, nibera muri iyi mihanda, ibintu byose ujya kubona ukabona barakoherereje. Uwo Semuhungu niwe wifataga kohereza ibyo bivideo, yarafite uwabyoherereza, ku buryo umuntu wavagamo akavamo n'inshuti ze. Shadibu uyu nguyu ntibari inshuti, ni hari amavideo yigeze kumufata bari kuganira bisanzwe kuri koro, akabirikodinga nabyo akabishyira hanze, uri kumva, agafata amavideo y'abantu bambaye ubusa akayashyira hanze. Hari n'abakinnyi hano abakinnyi b'umupira, ntabwo bashaka kuvuga amantuze yabo amazina yabo kuko nta mpamvu, n'ibivideo byabo yabishyiraga hanze, nawe ubwo agashyira hanze buri kimwe cyose. None se nkubaze, njyewe sintuye muri Amerika mwo kabyaramwe, kuva nanavuka sindurira indege, uretse kujya ku kibuga cy'indege mperekeje abantu, ayo mavideo nari kuba nayafashe gute? Niwe wishyize hanze, nabanze yumve nyine ukuntu kwishyira hanze bimera. Ubwo rero njyewe ikindi, ibyo bya FBI mwo kabyaramwe naba nahuriye hehe nabo? Ariko uzi ko musetsa, mureke ibintu by'iterabwoba n'ibiki byose, jye nta kintu bimbwiye. Niwe wishyiriye ibintu bye hanze. Ese ko yari kwisobanura ngo yari ari muri immigration habamo hoteli, cyangwa yari yagiye muri visite, cyangwa yari yagiye muri audite muri immigration, uri kumva? Nimba iyo immigration yagiyemo yari yagiye muri visite, nabwo ubwo ibyo birumvikana nyine. Ikindi, niwe ubwe uzi ibiri kumubaho, niyicare hamwe afesingane n'ibibazo navuga ko yiteye. Nta wabimuteye rwose, mwa Banyarwanda mwe tujye tubwizanya ukuri. Bajya bavuga ngo agahwa kari ku wundi karahandurika, ariko iyi Amerika bavuga ngo yatangaga amaviza, sinumva nawe nta n'icyangombwa yarafite cyo kumutuza muri Amerika. Sinumva inkingi, buriya uzarebe ni igitoki iyo gikigijwe n'igiti, iyo igiti kimunzwe igitoki kiragwa, niko navuga. Ubwo rero njyewe hataza kugira unzana mu matiku yuriya muvandimwe mu Rwanda, ariko ninde wamubujije amahwemo? Ubwo rero mwasaze ngo abantu ngo barabafunga ngo baragira bazajya, ariko ubundi muzazajya bura kuvuga ibintu biri kuvugwa muri iyi mihanda. Nimba ibyo bivideo byaragiye hanze, ninde wabimutumye? Keretse nimba hari umuntu waba warabifashe akaba yarabishyize hanze, ni nyir'ubwite wabyishyiriye hanze. Cyokora hari umuntu wamufashe amavideo akayashyira hanze, yaba afite amakosa, umva yaba anafite ibyaha. Ariko mu gihe ari we ubwe wabyishyiriye hanze, none se ubwo murumva ikindi cyakurikira hari igiki koko? Uri kumva? Amerika rero ubwo mwumva bajyaga bavuga ngo Kigali si Kigoma, ahubwo abahanga muze kumfasha, Amerika si iki. Ikindi, jyewe na Shadibu n'uwo Kadete jye nta nubwo muzi, uretse kumubona kuri social media n'ibiki byose, nta nubwo ndahura nawe. Ese rero mutangiye kuntangaza. None se niba uvuga ngo ntabwo muzi, Shadibu akavuga ngo ntabwo amuzi,
na cyane ubu wowe ko turi kuvugana hano ndakuzi wakasa mutwe we ndakuzi si pipi uranyihakanye ntabwo tuziranye duhurira muri iyi mihanda uri kumva ubwo rero ibyo ubu jyewe na Shadibu na Ntuzenya n'uwo Kadete turi abana ba Biden ku buryo twamubwiye ngo dadi twirukanire uyu muntu uri kumva izo za Amerika zanyu mwiberamo nimwe mukora amadega akazi bakuramo nimba kandi bataramushinjisha ano mavideo ibyo ndumva nta n'ikibazo ikindi ubwo yari yagiye hari muri Amerika akamenya keretse nimba yari azi yuko azahatura nk'uko batura mu Rwanda hari ibyangombwa bisaba buriya hari ukuntu ushobora no kwinjira hano mu Rwanda ukibera mu Rwanda u Rwanda ni igihugu cyiza bya danje upfa kuba wakinjiye mukibera mu mahoro n'umutuzo uri kumva rero hari Amerika nimba atarakaga ibyangombwa bituma yahaguma bakaba baramujyanye muri izo immigration zabo iyo immigration numva yarataga ejo bundi nimba yari yagiye muri audite nabwo yatubwira wagwana ari ibiki ariko nimba immigration yari ariho nk'umuntu ufungiweyo ubwo nyine yari afite ibimufungishijeyo twebwe njyewe nta n'umwanya nifitiye rwose nk'ubu ngubu mureba hano nk'ubu koko mumbwiza ukuri ubu Shadibu aza abo bantu bo muri iyo ngiyo za Amerika mu by'ukuri koko ariko se mureke kwijijisha muri televiziyo izo mureke kwijijisha ariko Godifa twijijisha buretse gato iyo FBI nimba yaraje mu Rwanda bajye muri immigration hari ukuntu yinji bajye ku kibuga cy'indege uri kumva none ko twumvishe ko ibintu byagaze mu maboko yanyu byaje kugira muri Amerika barebe mu madone aya mavideo nawe ubwawe nuko wenda wari utaraza muri iyi mihanda reba hamagara abantu bari hano bayaguhe nanjye ubwanjye ndi gushaka abantu bakongera bakabima kuko sinkibigira uri kumva ahubwo bifite bwa mbere abinyihere ibintu yigira yaburaga kujya gushaka waka permanent nimba ari permanent nibiki ibyo byongereza byanyu aho ngaho simba niyiziye ikirundi n'ikinyarwanda ngo ategereze azamenye wagwana akirirwa yirenza amashampanye champagne Kigali zirahenda singa hariya muri ibyo bihugu byanyu zirahenda ahubwo kiraje kibogane yakicaye agatuza agashaka ubuzima yadasubira muri Amerika yakayisubiramo akareka gupfana abantu rwose kuko ntawamwoherejeyo the thing is aza se muhungu urumva yaje bucece ntabwo yashakaga ko abantu bamenya ko yaje i Kigali urumva noneho ba paparazi baramufotoye none arashaka kwidefanda icyo kintu urumva akatanya kubituzanamo sheri niwe wikoreye ibyaha abishyira hanze urumva ukubishyira hanze rero none aje kutubwira ngo papa we ngo yari inkotanyi se zitwara kuriya naba ntangaye ahubwo ari njyewe nari amafuti yakoze naceceka cyane naceceka nkatuza kubera ko ari kurakaza ba bantu bamufungishije aho ngaho bakamumanura i Kigali ari kubarakaza kubera ko ni gute wowe like uba warakoreye umuntu icyo kintu akakuzana warangiza ukamwereka ko wishimye ari njye natuza urumva natuza cyane ariko we ari kwereka ko like he's okay but deep down nawe arabizi neza ko he's not kuko ibintu yakoze sheri ntabwo ari ibintu byo guciringa kuriya kuntu yishimye sheri no njye nazi Kigali urumva nkicecekera kuko ari kwiyongera ibihano mu buzima bwiwe none ari kunzana njye ari kunzana for what nakoze iki kumenyesha abantu kugira ngo nibongere gukora iyo mistake nibongeye kumwohereza none se Godfa numva ngo ni FBI wow none se Godfa Shadibu yakoze irihe kosa kuburira inshuti ze cyangwa n'abandi bantu ngo batazisanga hanze bene kariya kageni ikosa yakoze ni irihe kuba yaravuze bati mujye mwitonde mwagasura mwagahura n'uyu muntu mwakavugana ayo mavideo ya manudes mwohereza aha ndakubwiye nk'ubu ushatse najya umwana mubi nawe kubishyira hanze kuko nawe mbifite ariko narabamenyesheje navuga ati please
byibura n'abandi mwoge bagiyeyo ntibyongere kubabaho. none se nimba ari Godfa ubu FBI rero bari kunziza shandarenze pe nimba ari bwo mu FBI ndumva ndarenze none se Kanombe Godfa yongera amanota Godfa we nimutubwire n'abantu muri hano hari abantu bakuru bazi gutega amatwi apana ibintu by'ibivagundu biri aho ngaho bigendera mu kigare. Hari abantu bakuru kandi bazi ubwenge. Nimba Shadibu yaranditse akavuga ngo bantu mwitonde mwirinde ibyo mukora byose mwigengesere muramenye ntimukohereze amavideo ndacyafite kuko nabishyize kuri nuza kuri social kuri nibe nawe uracyabifite. Njyewe nk'ubu hari amavideo yangeragaho y'abakinnyi b'umupira bo muri kino gihugu, ahubwo buri kipe inimbwira uti duhereze umuntu wacu amavideo waba ufite. Ayo mavideo nzi ko nayashakira hasi nkayabona nubwo nakiyafite ubwo bajya gukina umupira nkayashyiramo bibahe amavideo oya ndaje nongere ndaje ndandikira Kadeka noneho nkaba n'abandi bohereza amanude kugira ngo bazabone visa yo kujya. Yes, izo chat ni ibintu mani byose yarabinyohereje uriya mutipe n'imbere n'umukobwa simbizi yarabinyoherereje ngira ubwoba njye nagize ubwoba ndamubwira ati mani we kinyohereje ibintu ngo ndashaka kugira ngo umenyeshe mu ngo ari we. Allah akbar, ndavuga ati uzi n'ikintu reka mumenyesha abandi bantu birinde mani kuko ndabyibuka mbyandika mani abantu banyandikiraga kuri nuza kuri snap ngo nanjye ngo nagiye kwa se ngo turanywa ngo nshiduka ngo nambaye ngo mbyuka ngo nambaye ndavuga ati oke nyohereza ifoto yawe ndebe nimba nkufite ndebe ko hari ibyawe mfite. urumva rero sheri nisanze ahubwo abantu bose bari barashize bimva ahubwo abanyakigali bose nabonye bararangiye kuko icyo gihe message nabonye mani mu buzima ngo nanjye ngo naramwandikiye ngo iki n'ibiki ngo ndavuga ati eka nze ndebe nimba nkufite wowe ahubwo wari umeze nka Shefteni ahubwo abantu nabacishemo ijisho ndavuga ati kumbi nawe se kandi kugeza na n'izi saha nimugire ngo buriya akabaye icwende ntikoga namwe mukomeza mugenda mukaraga ubwo busa bwanyu azabafata amavideo igihe kizajya kigera nabahaye warning navuga ati mbabarire nimuka ngo sheti ngo nanjye ngo nakoze ibi n'ibi ndavuga ati ariko Godfa uzi amabanga y'abantu dufite muri iyi mihanda ndavuga ati wowe ntabwo urimo ariko nyatamana ko nawe arizo system urumva. So nimba rero ariryo kosa nakoze nta muntu nashize hanze ntaki ibyumba haba ikipe we ibyumba haba ikipe okay nyuma y'inyamanza no mu makipe se yego komanda yego uzi abahungu bo muri iyi mihanda boherezaga amavideo yabo y'udupipi twabo ngo barashaka visa we ariko umuntu yari kubaha visa nawe atibereyeho